ibihe byiza cyane kuri wowe uri kumwe na Beacon of Hope Magazine TV muri aka kanya. Niba udukurikiye kuri chaîne yacu ya YouTube, ndagushimiye cyane kuba wahisemo kubana natwe ngo ikaze kugira ngo tuganire. Ndakuganiriza nkubwira ibiri kubera mu isi mu buryo bw'ingeri zitandukanye, ariko kuri insho tugiye kureba ku mutekano w'isi. Mu by'ukuri reka mbabwire, isi irageramiwe mu ngeri z'umutekano, irageramiwe cyane nubwo nta gihe itageramiwe, ariko kuri insho noneho navuga ko bimaze kuba bibi cyane. Impamvu nta yindi nuko iyo uciye iburyo urahasanga intambara, waca ibumoso ukahasanga intambara, wajya mu majyaruguru y'isi ukahasanga intambara, wajya mu majyepfo yayo ukahasanga intambara. Udasanze intambara urahasanga umwuka wayo. Hirya no hino hari umwuka w'intambara, hirya no hino hari intambara. Abatarimo kurwana intambara z'amasasu bari kurwana intambara za politike bahanganyemo n'abaturage babo b'ibyo bihugu. Abatari kurwana intambara za politike bahanganyemo n'abaturage bari kurwana intambara z'amasasu bahanganyemo n'abenegihugu mu buryo ariko bw'amasasu, banafatanyije n'abandi babashyigikira muri ubwo buryo bw'imirwanire. Ntabwo byoroshye. Bamwe rero mu bari muri ibi bihe bikomeye bari kurwana intambara ya politike ariko kandi ifite naho yerekeza mu bijyanye n'ibiturika, ubwo ni ukuvuga mu bijyanye n'ibisasu, ni igihugu cya Iran. Iran bari mu bihe bibi, ndababwiza ukuri ko bari mu bihe bibi. Impamvu mbivuga nta yindi nuko kuri ubu ngubu Iran ninjiye muri studio hashize iminota 4, ninjiye muri studio nyine hashize iminota 4, igihugu cya Iran kimaze gutangaza yuko cyiteguye intambara yo guhangana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu buryo butaziguye. Niko tuvuga haryo ubuziguye n'uburyo butaziguye. Uburyo butaziguye n'uburyo bweruye, ni ukuvuga ngo kubita nkubiti igipfunsi ngo kubita ikindi, nibwo buryo butaziguye. Hanyuma uburyo buziguye ni uburyo bwo kuba wankubita nkagenda ngakubita mwene wanyu hariya. Niba nibeshye muraza kunkosora muri commentaire, ariko Iran yiteguye guhangana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri ubwo buryo bwo kuba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziramutse zijanditse mu kubabangamira, baratangaza yuko nabo biteguye kuba bahangana nabo muri ubwo buryo bumwe, muri ubwo buryo nari maze kuvuga, bakubita bamwe mu nshuti zabo. Gute rero barabakubita babahora iki? Ubundi Leta Zunze Ubumwe za Amerika zishobora kwijandika mu bibazo bya Iran byagenze gutereka mbari byo ninjiramo muri aka kanya, mwumve uburyo muri Iran bahagaze maginga ya nibazo bari guhura nabyo. Kuri uyu wa mbere, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Iran yagize gutya, aravuga ati igihugu cyanjye cyiteguye kwinjira mu ntambara na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Leta Zunze Ubumwe za Amerika niziramuka zivanze mu bibazo by'imyigaragambyo birimo kuba muri iki gihugu cya Iran. Muri Iran hari imyigaragambyo y'akataraboneka, ndakubwira impamvu mu kanya. Ariko kandi uyu mugabo bita Abbas Araghchi akavuga ati Iran nubwo ishobora kuba yakwitegura kujya muri izo ntambara, ntabwo dukunda intambara, ntabwo dushaka ibintu by'imirwano. Ibi rero bibaye nyuma y'uko Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yagize gutya akabwira Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abaturage bayo ati rero ikibazo kiri muri Iran cy'abaturage bari kwigaragambya, kiriya kibazo tugifata nk'ikibazo kiri seriye, bibaye ngombwa dushobora kuba twashyiramo ukuboko kwacu mu gutabara abaturage bari guhura n'akaga. Ni bya bintu njye mbabwira ngo intare mu ishyamba iyo yumvise udukwavu turimo turarwana cyangwa udupyisi turimo turarwana, kwa kundi turwana tumeze nk'uturi guseka ariko turi kumoka, intare iravuga iti ndabakubita. Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo ziti bariya abantu bo muri Iran bari mu bihe bigoye, hari igihe dushobora no kubyivangamo. Abanya-Iran bati nimwivanga muri ibi bintu, we are ready to fight, twiteguye kurwana namwe. Hari umuryango uharanira uburenganzira bwa muntu w'Abanyamerika watangaje mu minsi ishize yuko abantu barenga 500 bamaze gupfira mu myigaragambyo iri kubera mu gihugu cya Iran. Iyi myigaragambyo rero yatangiye mu mpera z'umwaka ushize mu kwezi kwa 12, ndumva nibwo yatangiye, kwa 12 kurimo kurarangira. Ni imyigaragambyo ishingiye ku mujinya abaturage bo muri Iran bafite, ubundi byahereye ku bacuruzi. Abacuruzi batangiye bigaragambye bavuga yuko ifaranga ryataye agaciro, bigahesha no guta agaciro kw'ibicuruzwa byabo, cyane cyane ibyo bakuye hanze ya Iran bigata agaciro. Bitangira arimo bigaragambya, biza kurenga ku kuba ari abacuruzi gusa, birangira bigeze no mu bandi bantu b'ingeri zitandukanye, ndaza kubinjiramo mu buryo butandukanye mbabwira bari bo, ariko byageze no mu bindi byiciro by'abaturage, ku buryo byahindutse imyigaragambyo noneho y'Abanya-Iran muri rusange, ntabwo bikiri by'abacuruzi gusa.
hanyuma kugeza ubu ngubu mu gihugu cya Iran amakuru aturukayo nubwo bigoye kuyabona aragaragara. Icyambere gihari nuko ikintu cyitwa internet yamaze gukurwaho mu gihugu cya Iran. Ibi ngibi twibera hano muri ubu buzima hano, ufata utuvideo ugahita usharinga, ugafata akavideo ugahita usharinga ngo murebe ibiri kuba. Nka kumwe muri Kenya, muri Tanzania bigaragambyaga. Oya, muri Kenya niho byoroshye cyane mu myigaragambyo, ntago internet yari yavuyeho cyane, barafataga bakadusharinga. Ariko muri Tanzania ho bakuyeho ama internet, ibyabaga mu myigaragambyo ntago twabashe kubibona. The same case no muri Iran naho kuri ubu ngubu internet yakuweho, ntago turi kumenya ibiri kuba. Ibitangazamakuru nka BBC n'ibindi bitangazamakuru mpuzamahanga biravuga yuko kugira ngo bigere ku makuru ari kubera hariya muri Iran ibiri kuba ku bantu bari kwigaragambya ngo biragoye, ariko harimo uburyo runaka bari kugenda bakoresha bakabasha kumenya ibituruka muri Iran. Biragaragaza yuko abantu barimo gupfa umusubirizo kandi bari kwicwa n'inzego z'umutekano za Iran. Uku kwicwa rero ko abaturage bari mu myigaragambyo nibyo Leta Zunze za Amerika bahereho bavuga bati dushingiye ku bya raporo z'umuryango uharanira uburenganzira bwa muntu washyize ahabona. Ni umuryango witwa Hilana uvuga yuko abantu bagera kuri 500 ndetse banarenga ngo bamaze gupfa baguye muri no myigaragambyo. Abantu 500 ni benshi. Leta Zunze za Amerika ngo irashaka kubyivangamo, ariko mu by'ukuri Iran ikavuga yuko itazabyihanganira nibaza kubyivangamo. Hanyuma reka twinjire ku myigaragambyo nyirizina rero. Ubundi kuki bigaragambya ku buryo byageraho Leta Zunze za Amerika zivuga ngo zibijemo. Mu mavideo yagiye ajya habona mu minsi itambutse yerekana yuko abigaragambya hariya muri Iran batangiye n'ubundi mu by'ukuri byatangiye ari abantu bari hara mu mujyi wa Tehran, mu murwa mukuru wa Iran, barimo barigaragambya ariko ari abacuruzi. Iyo video ya mbere y'amasegonda 45 yashyizwe kuri Telegram yerekana yuko abaturage barimo bigaragambya barekarama cyangwa se basaba yuko igihugu cyabo cya Iran cyagira icyo gikora ku bijyanye n'ibibazo bari guhura nabyo mu ngeri zo gutakaza agaciro kw'amafaranga, bavuga yuko rwose barambiwe gukorera mu bihombo. Barakorera mu bihombo, ntago bakibona amafaranga. Ubundi mu minsi ishize Leta ya Iran yategetse ku ikubitiro habanje amafaranga yabanje atagaciro. Amafaranga amaze gutagaciro, abaturage batangira kunanirwa kujya guhaha ibicuruzwa byari biri aho ngaho, kubera ko uko amafaranga yataga agaciro niko abacuruzi bazamuraga igiciro cy'ibicuruzwa bafite ko bashingiraga ku buryo baranguye. Hanyuma noneho Leta itegeka abacuruzi yuko bagomba gucuruza mu buryo bari basanzwe bacuruzamo. Abacuruzi batari ko se uratuvuga ngo ducuruze wenda ikiro cy'umuceri tugicuruza 1000, n'urugero mfashe twakiranguye kuri 700 tugicuruze ku 1000, kandi agaciro k'1000 icyo gihe n'uyu munsi nta hantu bihuriye. Ubwo murumva tutaza guhomba. Abacuruzi barabyanga bazamura ibiciro. Leta iti mumanure, abaturage bati turashonje twabuze aho duhaha. Leta iti ni mumanure, abacuruzi bati none nitumanura turahomba. Biza kurangira bishoye mu mihanda. Ukwishora mu mihanda kwabo rero ntabwo byarangiriye aho ngaho, kuko byagezeho bakimara kujya mu muhanda bafite n'uwo mujinya, byahise byadukira n'abanyeshuri bari muri za kaminuza zitandukanye hariya mu mijyi ya Iran, batangira nabo kwigaragambya bavuga batereka uretse n'ibyo by'ubucuruzi n'ubundi twari tunabayeho nabi, ubutegetsi buriho ubw'abayatura nta kintu buri kutumarira. Hanyuma video zagiye ahagaragara zigaragaza yuko kuva mu 2022 uyu mujinya ugenda uzamuka, aho abigaragambya bagenda baririmba indirimbo zishingiye ku gukritika cyangwa se kugaya ubutegetsi icyo bita abutegetsi bw'ikirenga by'aba supreme leaders babita ngo niki, abategetsi b'ikirenga ni bayatora nyine, aho uri akamenye yari uyoboye bavuga bati aba bategetsi b'ikirenga batuyoboye bashingiye ku mahame ya Kisilamu nta kintu bari kutumarira rwose nibageraho bave mu muhanda. Ni ibintu byatangaje abantu, umva ngo bave mu mihanda bave ku butegetsi. Ubwo ngiye kuvuga umuhanda niyo mpamvu bivanze. Ni ibintu byatangaje abantu kubona mu gihugu cya Iran, igihugu kigendera ku mahame ya Kisilamu, kubona umwana w'umukobwa ari mu muhanda yigaragambya. Ubundi ntabwo byari bisanzwe bimenyerewe yuko abakobwa bajya mu ruhame, ariko kuri iyi nshuro bagiye mu ruhame. Ni ibintu byatangaje abantu kubona abana b'abakobwa n'ukuntu mu idini ya Islam umukobwa afatwa nk'umuntu ugomba kuba ari miseke igoroye. Kubona abana b'abakobwa bari mu mihanda bari gukubita bimwe twitwaga za frike saruto, barimo barakubita amasiporo mu muhanda,
kubona bakuyemo bya bitambaro byabo by'imigitandiyo bimwe bitandira bakabivanamo bakajya kwigaragambya, ni ikintu cyagaragaje uburakari aba bantu bafite muri iki gihugu cya Iran. idarapo rya Iran mugasanga barimo bararitesha agaciro bariribata, bamwe muri bo banakenyeye idarapo rya Isirayeli. Ibi nabyo ni ibindi bintu byateye ubwoba ubutegetsi bw'abayatola, bavuga bati katubayeho ariko katubaho kagira tugomba guhangana nabyo. Ibi rero nabyo byatumye noneho Iran itangira kuvuga ngo iyi myigaragambyo byanze bikunze abanya-Israel n'abanyamerika dore ko badasigana bayifitemo ukuboko, byanze bikunze barimo barayifavoriza cyangwa se barimo barayitera inkunga kugira ngo ibashe kuba, kugira ngo ubutegetsi bw'abayatora bubashe kuba bwavaho, dore ko yuko batanabwifuza cyangwa se batabwishimiye. Hanyuma ibibazo byose byaje bishingiye ku bukungu, bishingiye kuri politike, bishingiye ku kugenda abantu bamwe bashimutwa bafatwa, bishingiye cyane cyane ku bijyanye n'ibihano igihugu cya Iran cyafatiwe, aho kuri ubu ngubu ibijyanye n'ubucuruzi bwa Iran nabyo bitoroshye. Ibihano bishingiye ku kuba bagiye bategura ibi bya nucleaire ndetse n'ibitwaro bya kirimbuzi. Ibi byose biragenda bikagira ingaruka kuri ubu butegetsi bw'abayatora. Leta z'Ubumwe za Amerika nuko nabibabwiye zikimara kubona ibiri kuba, aho hari gukoreshwa imbaraga z'umurengera zirimo no kuba bamwe bapfa, Leta z'Ubumwe za Amerika ziti dushobora kujyayo hariya tukajya kwitambika. Murabyibuka ibintu byabaye mu gihugu cyo muri Afurika cya Libya. OTAN buriya ijya gutera muri Libya, babanje guhera ku gatsinda k'abantu bari muri Benghazi bavuga yuko ngo abo bantu babayeho nabi, ngo bahohoterwa. Noneho aba OTAN n'ibindi bihugu na za Amerika n'ibindi n'Ubufaransa bati tugiye gutabara uburenganzira bw'abari abantu bari guhohoterwa. Nguko uko baje muri Libya, baraza bikinze mu mutaka wo kuza ngo gutabara abantu bahohoterwaga ngo muri Libya bo mu bice bya Benghazi n'ahandi hatandukanye. Baraza bararirimura Libya barayisenya, imiturirwa barasenya, ibikorwa remezo barasenya, amadiyama, hari amatoni y'amadiyama n'amazahabu, amatoni y'amazahabu yarastotse ahantu ariyo uyu Gaddafi ngo yashaka kuzakoresha mu kuba bakora idinari rya Afurika ryasimbura rya bifaranga rya Afurika rikazajya rikoreshwa n'abanyafurika muri rusange. Ibyo byose barasahura baratwara ngo bari kurengera abo baturage ngo barimo bahohoterwa. Nuko birangira gutyo, Hillary Clinton naho yari yicaye muri Leta z'Ubumwe za Amerika ku bitaka twenge ati turamurangije nyakunyagwa. Abanya-Iran abanya-Libya baramushushubikanye bamukurura mu muhanda nk'abari gukurura ikijerekani. Hari ibijerekani twajyaga dukurura kera tukiri abana, twabigize imodoka ariko tukazikurura, n'ibimodoka bazikurura numbaza aho twari twarakwiye ibyo gukurura ibyo bimodoka tukicazamo bagenzi bacu tukabakurura, tukumva turishimye. na Perezida Muammar Gaddafi nawe nuko bamukuruye birangira bamwishe. Avuga imbwirwaruhame yasaga n'isezera babwira ati bimurimo muzabyicuza, imyaka namaranye namwe sinabimye ibi ngo mbime na biriya, ibi murimo muzabyicuza. Today barimo barabyicuza kubera ko uburyo babayeho nta muntu wakwifuza kubaho muri buriya buryo yarigeze kubaho, bitandukanye nuko ariho uyu munsi. Kuko mu bihe bya Libya ya Gaddafi hari ukuntu bari babayeho, yega burya nta wuzura 100%. Hari igihe iburyo uba ubuse akaboko k'ibumoso kubakoresha indyo, akaboko k'ibumoso kazajya arakavuza induru ngo ko ntafite imbaraga zingana n'ukuboko kw'iburyo, kandi byose byitwa ukuboko ariko se bifite imbaraga zingana. Hanyuma se ubundi uko kuboko kw'indyo imoso yarekaramira ikayigirira ifuhe ngo nkeneye ibi nabira ngo naye nkeneye yuko ngira gutya ngo bikagenda gutya. Imbaraga ukuboko kw'indyo gukoresha kugira ngo nyirako hari we muntu abashe kuba yagira ibyo ageraho, ubwo ndi kuvuga abakoresha indyo, ubwo n'abakoresha imoso indyo nayo yagira ifuhe. Ntabwo hari ukuntu abantu baba bagomba gushishoza, ariko n'ibyo ngibyo reka ndeke kujya mu bintu byinshi ntatandukira nkava mu by'amakuru nari ndimo mbaha, kandi aricyo cyari kinzindiwe. Nguko rero uko bimeze muri Iran, birashoboka ko mu minsi iri imbere wajya kumva ibidege, ibisasu, ibintu ntazi ibyo ari byo bitwika bikarimbura bigeze muri Iran, biri mu mutaka wo kuvuga ngo bigiye gutabara abaturage bari kwicwa barimo barigaragambye, bikagenda bikarimbagura. Nuriya musaza bakamuhirika bagashyiraho uwo bashaka,
ibintu bimeze nk'ibyabaye muri Venezuela bigahita byongera bikaba. Ngayo nguko reka ngarukira hambi ifuriza ibihe byiza mukomeze mubane na Bacon of Magazine. Nitwiringiye Imana Patience mugire ibihe byiza kandi abashimiye kuba mukomeza kubana natwe.